أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nkuko twabibonye tugitangira aya masomo yacu ko intego yacu ari ukumenya gusoma ururimi rw'icyarabu ariko by'umwihariko igitabo gitagatifu cya Qur'an. Nyuma yuko turebeye hamwe inyuguti 28 zigize uru rurimi, uyu munsi nibwo turi butere intambwe ya mbere mu kumenya gusoma icyarabu cyane cyane by'umwihariko Qur'an. Nkuko ibi turabikora n'ubundi twifashishije ziriya nyuguti 28 twabonye, kuko uretse ziriya nyuguti 28 nta zindi nyuguti ziba muri Qur'an. Isomo ryacu ry'uyu munsi ni fatha. Fatha ni akarongo kaberamye gashyirwa hejuru y'inyuguti ikagira uko isomeka, turi buze kurebera hamwe. Urugero dufite inyuguti ya alif. Alif nidushyiraho aka karongo kabetamye ka fatha, iyi ntago iri bube ikiri alif, iyi ngiyi irete iba a. Aka nidushyiraho iri biti iba a. Inyuguti ya kabiri ni ba. Nidushyiraho fatha iri buhita iba ba. Inyuguti ya gatatu ni ta. Nidushyiraho fatha iri buhita iba ta. Naho iyi ni fa. Nidushyiraho fatha irahita iba fa. Naho inyuguti ya gatanu twabonye ko ari jim. Nidushyiraho fatha iri buhita iba ja, ariko hari n'abavuga ja. Naho inyuguti ya gatandatu ni ha. Nidushyiraho fatha iri buhita iba inyuguti ya karindwi ni kha. Nidushyiraho fatha irahita iba kha. Inyuguti ya munani ni dal. Nidushyiraho fatha irahita iba da. Inyuguti ya cyenda ni dhal. Nidushyiraho fatha irahita iba dha. Naho inyuguti ya 10 ni ra. Nidushyiraho fatha iri buhita iba ra. Inyuguti ikurikira ra ni zal. Nidushyiraho fatha irahita iba za. Inyuguti ikurikira za ni sin. Nidushyiraho fatha irahita iba sa. Inyuguti ikurikira sin ni shin. Nidushyiraho fatha irahita iba sha. Inyuguti ikurikira sha ni sad. Nidushyiraho fatha iri buhita iba sa. Inyuguti ikurikira sa ni ضاد. Nidushyiraho fatha irahita iba dha. Inyuguti ikurikira ضاد ni ta. Nidushyiraho fatha iraba ta. Inyuguti ikurikira ta ni dha. Nidushyiraho fatha
iri buhite iba ba. Inyuguti ikurikira ni ain. Ain nidushyiraho fatha iri buhite iba a. Inyuguti ikurikira ni ghain. Ghain nidushyiraho fatha iri buhite iba gha. Inyuguti ikurikira ni fa. Nidushyiraho fatha iri buhite iba fa. Inyuguti ikurikira ni qaf. Qaf nidushyiraho fatha irahita iba qa. Inyuguti ikurikira ni kaf. Kaf nidushyiraho fatha iri buhite iba ka. Inyuguti ikurikira ni lam. Lam nidushyiraho fatha iri bube la. Inyuguti ikurikira ni mim. Mim nidushyiraho fatha iri buhite iba ma. Inyuguti ikurikira ni nun. Nun nidushyiraho fatha iri buhite iba na. Inyuguti ikurikira ni ha. Ha nidushyiraho fatha iri buhite iba ha. Inyuguti ikurikira ni waw. Waw nidushyiraho fatha iri buhite iba wa. Inyuguti ikurikira ari nayo nyuguti ya nyuma ni inyuguti ya ya. Ya nidushyiraho fatha iri buhite iba ya. Tugerageje gusoma kuko uyu munsi twamenye ko uyu munsi ariyo ntambwe yacu ya mbere yo gusoma ururimi rw'icyarabu by'umwihariko igitabo gitagatifu cya Quran. Ubwo dukurikije nk'uko tumaze kubibona izi nyuguti nitujya kuzisoma turi busome dutya: a, ba, ta, fa, ja, ha, kha, da, dha, ra, za, sa, sha, sa, da, ta, da, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, ha, wa, ya. Inshallah iri ni ryo somo ryacu ry'uyu munsi. Iyi niyo ntambwe ya mbere. Iyi niyo ntambwe ya mbere yo gusoma Quran. Inshallah twese turasabwa kugerageza gusoma nk'uko dusomye hano kugira ngo tubashe kuzifata mu mutwe no kugira ngo tubashe kumenya kuzisoma neza inshallah, kuko aya masomo arashyigikirana. Irya mbere nitutarifata neza, irya kabiri rishobora kutugora ugasanga ntitugeze ku ntego yacu. Inshallah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.